Ndagusuhuje wowe dukomeje kubana mu biganiro byacu bitandukanye. Ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba mudukurikira. Ibisanzwe rero tugarutse muri gahunda yacu yo kubagezaho ubusobanuro bw'amazina. Aka kanya rero tugiye kugaruka ku mukunzi wacu wadusabye ko tumusobanurira izina Charlotte. Charlotte ni rimwe mu mazina ahabwa abana b'abakobwa. Ni izina rero rikomoka ku izina Charles, haba mu Gifaransa no mu Cyongereza. Iri zina rero risobanura umuntu wisanzuye. Dore rero bimwe mu bintu biranga Charlotte. Charlotte ni umuntu uzi kwisobanura, ukunda kuvugira mu ruhame akora imyigereko. Araririmba, akina amafilime cyangwa se sinema. Charlotte rero akunda isuku ku mubiri we ndetse agakunda isuku n'aho ari hose. Ni umuntu rero urangwa n'udushya, akunda ibintu by'ubugeni, umunyamideli n'ibindi bintu byose bituma ajya ahabona akagaragara. Bamwe rero mu byamamare babayeho biswe iri zina Charlotte. Aha twavuga Charlotte Sophia, ni umugore w'igikomangoma wo mu Bwongereza George wa gatatu, wayoboye mu kinyejana cya 19 no mu ntangiriro z'ikinyejana cya 20. Ngaye rero ngo bw'ubusobanuro bw'izina Charlotte. Nawe niba ari izina wifuza ko twagusobanurira, twandikira muri comment maze tuzari gusobanurira. Hagati aho rero ntugende udakoze subscribe, ukore like, utere na comment, ukore no kunzogera kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu mu ba mbere. Ndagushimiye wowe twabanye muri iki kiganiro, kurarikira gukurikirana ikiganiro cy'ubutaha. Ngitwakibanyemo ndi Mr Felix. Imana ibarinde naho ubutaha.